musesengura ariko mudasesereza. Imbuto ni amafaranga 350 ku kilo kimwe. Tuvuge n'ibyiza bibera abandi urugero. N'ibibazo tubyature dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyi umwe wo kwishakamo ibisubizo. Tekinika ni inzira y'ubusambo, ni inzira y'ubusambo, nta gaciro nzi mu busambo. Biravugwa. Biravugwa. Nibyo biravugwa, ariko se byose tubifate nk'ukuri. Ijambo ni iryanyu, nimwinigure, musobanuze, musesengure ariko mudasesereza. Imbuto ni amafaranga 350 ku kilo kimwe. Tuvuge n'ibyiza bibera abandi urugero. N'ibibazo tubyature dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyi umwe wo kwishakamo ibisubizo. Tekinika ni inzira y'ubusambo, ni inzira y'ubusambo, nta gaciro nzi mu busambo. Biravugwa. za mwese mukomeje gukurikira ibiganiro cyane mwe n'ibice bitanu FM. Iyo ni radio Isango Star, aho waba uri hose mu gihugu uratwumva kuri radio, kandi watwumvira kuri TuneIn Radio, aho wandika Isango Star Rwanda muri application ya TuneIn. Hanyuma kandi wadukurikira kuri wa3 akadomo Isango Star akadomo rawa radio na televiziyo, aho turiho uratwumva, ndetse no kuri Canal Plus, ni kuri televiziyo Star Times no kuri Free to Air mu bihugu bitandukanye muradukurikira. Ni ikiganiro biravugwa nk'ibisanzwe, ikiganiro ku isaha ya saa moya kugera ku isaha ya saa 2 n'igice, ikiganiro mukurikira ku bufatanye na MTN Rwanda. Ni ikiganiro tuzana insanganyamatsiko tugashyira hano ku meza tukaganira, tukayiganiraho ku buryo burambuye, mugatangaho namwe ibitekerezo bihagije, ndetse by'umwihariko tuba dufite na ba nyirabyo nk'uko bisanzwe. Ntabwo akenshi tujya dukunda kuza ngo twiganirize rero umuco wacu. Hanyuma n'uyu munsi rero niko bimeze, gusa nk'uko bisanzwe ni Elia Byukusenge na Cedric Shimwayezu. Cedric, weekend yagenze neza? cyane iri baramutse neza, agatonga weekend yari sawa, nta kibazo na gitoya navuga cyari kirimo. Ni bwa buzima nyine n'undi dukomeje. Ubuzima bwa covid cyane nibwo dukomeje rwose. Abantu birinda, ariko hari nabo biri kunanira. Hari abo birimo kunanira? Abantu ariko turi bubyita abo biri kunanira nyine, bakaba ba mbere mu kurenga ku mabwiriza. Byaranze sinzi niba ari ukuba covid bayimaranye igihe kirekire. Banza hari ikintu umuntu amaranye nacyo igihe kirekire, akageraho akagifata nka mugenzi we, nkaho ari akiri mugenzi we cyane. Nimugoroba dutaha tuva mu biganiro by'ijoro, twahuye n'ikintu cyitwa kwasiteri za polisi hamwe na twa modoka twabo tundi duto tw'utuvani barimo barabanye abantu igikondo, baziguhujemo avugana abantu, ni ukuvuga kwibwiriza barimo babasanze babajyanye stade benshi kabisa. Erega ibi bintu corona bashobora kuba hari abantu bafatiye abantu mu bice bya Gikondo. Corona yarageze aho abantu bagashira ubwoba bwayo, kandi iracyahari kandi kazi. Bya bindi ngo wirukansa umugabo amasaha menshi cyane akagera akagutinyuka, ariko still ubwo covid yo kwitinyuka biragoye cyane. Hano ubwo binashoboka, hari abantu bari mu bitaro, hari umuntu ushobora kumva ngo abantu bararembye nta wazimo, akajya yumva wenda ari nk'ibihuha, avuga ati ni imibare bashyiraho ngaho kugira ngo batubeshye. Ejo hari mugenzi wacu hano yaratubwira ngo yabonye umuntu ukuze nyine warwaye covid. Aravuga ati umuntu yaramurimbije pe, tumwe abantu mwe ubwo n'umuvandimwe William Bidihura niwe biduhamirizaga ejo ku mugoroba. Mwe abantu mwe covid iriho muri toreka kuyikinisha. Hari umukecuru rwose ndagiye kumureba nsanga uburyo aremenge, uburyo ameze, ndavuga nti iyi covid n'ubundi rwego. Iyo kugezaho noneho usanga ubundi burwayi budashyira, cyangwa uri mu myaka yindi irakujegeza cyane, uri umunyantege nyine irakuzonga pepe. N'abarwaye covid tubihanganishe cyane, birumvikana. Abarembejwe nayo tubihanganishe, hari n'abarwayi, hari n'abafite ariko ubona ko
kibazo ariko abarembejwe nayo tubihanganisha mu gihe nyine inkingo zitaraboneka kuri bose niko bigomba kugenda. Abayandura barashyingiwe bo na Minisitiri w'Ubuzima aherutse kubisobanura neza avuga ati nta kibazo kuyandura warakingiwe nta kigutwara rwose nta n'uwo turabona wapfuye kandi yarakingiwe ahubwo igishoboka ushobora gupfa warakingiwe ariko ugapfutishwa na covid yego wishwe n'indi ndwara ugapfa wishwe n'izindi ndwara warakingiwe yego ariko wari urwaye diabete ya diabete igezaho kukwica bizakwica byanze bikunze kandi niyo covid ishobora kugufata babasirikare bakabaye bagufasha kurwanya covid bafatanyije na rukingo diabete yarabishe udahangarwa ntabwo n'ubundi ntacyo bizamara ariko intego ni ugukingira abanyarwanda benshi yego nibura uyu mwaka ukarangira 30% by'abatuye u Rwanda bakingiwe niyo ntego y'igihugu kandi gusa nuko mbona nk'ubejo hakingiwe abantu 50 yego umunsi w'ejo biracyari mu 191 ntago bijya bipfa kuva kuri uyu mubare rimwe nyuma y'ikenda imaze iminsi cyane n'abantu 670 bigendana n'undi n'ababa bapimwe n'ubundi kuko urumana baracyari nabo bakingiwe nako urabona n'undi nabaracyari ingo ziracyari nkeya hapfuye rero ejo abantu 9 muri rusange bamaze kuba 420 bamaze kuba bahitanwa na covid ejo ni 9 muri rusange bose nk'uko bamaze kuba 420 ejo hapimwe abantu 7,000 863 muri abo habonetse muri abarwayi ba covid basaga 741 hanyuma ahandi mbonaho kurebwaho cyane ni kuba kiriwa abarembye basaga 26 nibyo arandi makuru mashya twavuga kugira ngo twinjire mu kiganiro wa gatanu nubwo twavugaga ibigendanye n'amatora ya Ferwafa uvuga nabwo yashimushima ku bigendanye na n'ubwirinzi bwa covid umunsi w'ejo nabonye baramaze gutora umuyobozi mushya Saliyuti bwana Olivier Nizeyimana mugabo cyane mugabo kabisa impinduka tuzitegemo hariya ko kujya bikurikira cyane birashoboka se perezida wa equipe se towe bwa mbere niwe muntu towe yarasanzwe ari umuyobozi w'ikipe akuswa ari byo abandi bose bazaga bivira indani mu ikipe bamwe badaheruka mu mupira abandi gutyo kuburiya rero ari we wa mbere towe yari umuyobozi w'ikipe ikipe yarwanye no kumanuka ikipe yarwanye no gutwara ibikombe ikipe yabaye mu kibazo byose azi buryo ibi bintu bivuna n'inguni zose z'uyu mupira arazizi buriya rero tumubwira felicitation indi nkuru rero yabaye muri iyi weekend naho n'ibiganiro by'iminsi bibiri byahuje perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame na perezida Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo wa Repubulika Demokarasi Tshilombo rero najyaga ngira ngo ni amazina twita wenda utubyiniriro naryo n'izina rero ku munsi wa mbere bari mu Rwanda yego twanye perezida wa Repubulika y'u Rwanda atwaye Tshisekedi mu modoka cyane ubundi abayobozi bakuru bagenzi bakenshi arabitwarira bagenda baganira bajya gusura rero ibice byangijwe n'umutingito igoma nako irubavu bukeye ku wundi munsi rero ejo bajya nako kwa gatandatu bajya igoma yego ari naho habereye press conference cyane itangazamakuru byinshi byagiye bigarukwaho no mu makuru yacu rero reka noneho twigire ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi wa mbere ari naho n'ubundi tugiye guhera nyine birumvikana tuganira ku kiganiro cy'iki gitondo hari ibyo tuza kuba tuganiraho bari batangiye uvuga uti ntabwo tujya twiganiriza gusa tuba dufite abatumirwa tukagira ba nyirabyo bakaza bakadufasha mu kuganira ku ngingo tuba dufite uyu munsi ariko turaza kureba cyane ku bifite aho bihuriye n'ibidukikije
turaza kureba ku bifite aho bihuriye n'ibidukikije cyane turaza kureba ku bijyanye no kubakira ubudahangarwa abaturage ku mihindagurikire y'ibihe, gahunda yo gutera ndetse no gusazura amashyamba, gukwirakwiza mbese muri make ni ibijyanye no kurengera ibidukikije. Kurengera ibidukikije ashingiwe na cyane kuri wa mushinga wa Green Gicumbi ugeze kuvugaho hano wa mushinga yego. Hanyuma rero kuri iyi nsanganyamatsiko birumvikana twaje gutumira abo bireba, twaje gutumira ba nyirabyo bamaze no kugera muri studio. Turi kumwe rero na Bwana Rurangwa Felix, akaba ashinzwe kubungabunga amashyamba no kugabanya ibicanwa biyakomokaho muri Fonerwa, by'umwihariko umushinga wiswe Green Gicumbi. Ikaze muri studio. Turi kumwe rero na Gapari Prosper, akaba ashinzwe ubuhinzi bwihanganira imihindagurikire y'ikirere. Ikaze muri studio. Ego naba tugiye kuganira by'umwihariko turibanda cyane kuri umushinga wa Green Gicumbi, ariko tunanareba ku bijyanye n'imihindagurikire y'ikirere, ubuhinzi bwihanganira imihindagurikire imihindagurikire y'ikirere n'ubuhe, abanyarwanda barabuzi by'umwihariko. Yego. Ariko wamanza kanasobanukirwa n'iki kintu kuko byanze bikunze ari nacyo kiribuze kugenda kigarukaho cyane cyane buri muhinzi wese, ni kuko nicyo kibazo abanyarwanda bamaze iminsi bahura nacyo cyo guhinga, wajya kumva imvura utateganyije utigeze witegura nako iraje iraguye yangije imyaka, kandi rimwe n'amakuru nayo y'ikirere nayo kuyabona ari ikibazo, akaza adasana na cyane ko bari uguteganya wa mugani ibyo bateganyije ntibikunde. Hanyuma imyaka iba yarahinzwe ishobora guhangana n'iki kibazo bishoboka bite? Bwana Prosper, ubundi ubuhinzi bwihangana imihindagurikire y'ikirere bubaho, urashoboka? Cyane ikirere kiza buri gihe kirusha ingufu ubuhinzi. Muri ibi bihe turimo turagenda tubona ahantu henshi atari no mu gihugu cyacu gusa ingaruka zijyanye n'imihindagurikire y'ikirere. Ni ibihe rero biterwa n'uko imiterere y'isi yagiye ihindagurika, tugereranyije urugero fatizo wenda tuvuge rw'imvura yagwaga n'ubushyuhe, bikaba ari ibintu birimo bisa nk'aho bigenda bitungura cyane cyane kominote y'abahinzi. Iyo rero tuvuze ubuhinzi bwihanganira iyo mihindagurikire y'ikirere, ni ubuhinzi bufata impu zitandukanye. Hari bwa buhinzi bukorwa hagashyirwamo ibikorwa remezo bituma bya bibazo bituruka ku mihindagurikire y'ikirere bitabasha kugira ingaruka cyane kuri bwa butaka. Tukavuga noneho n'ibihingwa noneho bizabasha kwihanganira imihindagurikire y'ikirere. Iyo habaye imihindagurikire y'ikirere, ni ukuvuga ngo tuba dukeneye za mbuto zitoranije, bya bihingwa bitoranije bibasha kwihanganira ari bwa bushyuhe bwinshi cyangwa se imvura ishobora kuza ari nyinshi, noneho bikanagerageza no kwihanganira indwara cyangwa se ibyonnyi bizaturuka kuri iza mpamvu cyangwa se ya mihindagurikire tuvuga ngo y'ikirere. Ngibyo urwo rukomatanye rw'ibyo tuvuga ubuhinzi bwihanganira imihindagurikire y'ikirere, ni ibyo bikorwa remezo bishyirwaho, ndetse na imbuto cyangwa se ibindi dushobora kuba twakwifashisha mu kugira ngo duhangane n'izo ngaruka ziterwa n'imihindagurikire y'ikirere. Bwana Prosper, hakorwa iki kugira ngo umuturage abe yamenya igihe ashobora kuba izo ngaruka z'imihindagurikire y'ikirere, bityo ibyo bidukikije bigomba kuba byaherekeza bwa buhinzi bwe nabyo abitegurira igihe, kuruta uko n'ubundi twakomeza kubona cyangwa no mu gihe kizaza umuturage avuga ati ibihe byarahindutse, imvura iraza ikaza ari nyinshi mu gihe umuntu atateganyije, abimenyeshwa ate kugira ngo abe yamenya ibyo bimufasha? Urakoze cyane. Mu byo turimo duteganya ubu ngubu urabona ko umushinga wa Green Gicumbi cyane cyane ushyirwa mu bikorwa na Fonerwa. Yego. Mu byo twabanje kwitaho cyane cyane ni no gushaka ibikorwa remezo
ibi twita za sitasiyo ziteganyagihe kugira ngo noneho tubashe kujya tubanza no kumenya amakuru cyane cyane ari mu karere umushinga urimo gukoreramo aho umushinga ukorera mu bice umushinga ukoreramo. Ibyo rero bidufasha iki? Bidufasha kwitegura hakiri kare tukamenya tuti ese mu bihe bya vuba aha nk'uko twari tumenyereye ikirere cyacu kiba cyitwa giti, iyi mvura tuzabona izaba ingana iti, izatangira kugwa ryari, izacika ryari. Iyo myiteguro rero ubu ngubu noneho turimo turabifashwamo n'ayo masitasiyo y'iteganyagihe ku buryo abahinzi bacu cyane cyane aho umushinga wa Green Gicumbi ukorera twe tuzaba dufite amahirwe yo kujya tuba twarabanje no kumenya tuti twe turitegura tugendeye ku bihe runaka turimo duhabwa n'iteganyagihe, ibipimo twizeye neza kugira ngo noneho tubashe gufasha abahinzi bacu kubyitegurira. Ayo makuru tubonye tuyabyaza umusaruro, tuyahuza n'ubumenyi bw'ubuhinzi, ubumenyi bujyanye na agriculture, ku buryo noneho bo tubateganyiriza twaba tuti igihe runaka muratangira gukora ibikorwa byanyu bizarangira igihe n'iki, igikorwa runaka cyagomba gukorwa gutya, tuvuge urugero igihe cyo gukoresha amafumbire, tuvuge igero cyo gutangira twitegura ko umusaruro wabo ushobora gutangira kuzasarurwa, tuba dufite amakuru precisement ajyanye n'iki gihe. Wenda mbere yuko twinjira kuri Green Gicumbi yonyine, reka tubanze turebe muri rusange. U Rwanda ikirere cyaho kiratandukanye, Burasirazuba, Amajyaruguru, Amajyepfo, Burengerazuba, usanga hose hamwe bigiye bitandukanye. Ku bijyanye n'imihindagurikire y'ikirere muri iki gihugu cy'u Rwanda, mu bibona mute cyangwa se bimanagingo gute ugereranyije nuko amakuru atangwa ashobora kuba adasa mu gihugu hose kuko imiterere yaho atari imwe? Nibyo mu gihugu dufite zone zitandukanye za agroclimatologique zitandukanye. Buri karere burya cyangwa se buri zone igenda igira imyiteguro bitewe n'igihe n'aho abahinzi bagiye baherereye. Ntabwo rero bose burya ihinga ritangira rimwe muri rusange cyangwa se ngo basoreze rimwe, kuko n'ibyo bipimo bijyanye n'imihindagurikire y'ikirere cyangwa se ibipimo bijyanye n'ikirere uko cyitwaye nabo biba bigiye bitandukanye. Buri ahantu hose rero burya hagenda hateganyirizwa igihe runaka ibikorwa byabo bishobora gutangira cyangwa se igihe runaka ibyo bikorwa bizasorezwa. Buri bantu bose rero bagenda bagirwa ubujyanama, hari iyamamazabuhinzi rigenda rikorwa ku buryo buri gace cyangwa se buri bahinzi baba bafite amakuru agendanye n'agace baherereyemo. Noneho twinjiye neza muri uyu mushinga. Bwana Felix, dusobanura umushinga Green Gicumbi. Umushinga umeze ute? Murakoze cyane. Umushinga Green Gicumbi nkuko mwabitangiye, ni umushinga ukorera mu kigega cy'igihugu cy'ibidukikije FONERWA. Ni umushinga ni umwe mu mishinga migari ikorera mu Rwanda birumvikana, ariko ukaba wibanda cyane cyane mu gice cy'amajyaruguru mu karere ka Gicumbi. Ni umushinga ukorera mu mirenge 9. Turi mu murenge wa Byumba, umurenge wa Manyagiro, Cyumba, Rubaya, Kaniga, Bwisige, Mukarange, Shangasha na Rushaki. Yego. Ukaba rero umushinga ugizwe n'ibice bigera kuri 4. Igice cya mbere ni igice kigari kijyanye no kubungabunga icyogogo cya Muvumba, hanyuma hakaza kubungabunga amashyamba ku buryo burambye ndetse hagabanwa n'ibicanwa biyakomokaho. Ikindi ni ukubaka amazu cyangwa se inyubako zihanganira imihindagurikire y'ikirere, ndetse hakabaho n'isakazabumenyi. Ibyo rero nibyo bice bigize umushinga wa Green Gicumbi. Ni umushinga watangiye mu ntangiriro z'umwaka wa 2020, tukaba tumaze amezi agera muri 18. Yego. Iyo urebye rero aho tumaze kugera, tugeze ahantu hashimishije. Wenda ndaza kukomoza cyane ku mashyamba ari nayo ndeba cyane. Tumaze kuvugurura amashyamba agera kuri hegitari 400. Umushinga wose muri rusange tukaba dufite amashyamba agera intego yo kuvugurura amashyamba agera ku 1250. Ubu rero tumaze kuvugurura amashyamba y'abaturage agera kuri hegitari 400. Tukaba kandi tubifatanya no kugabanya ibicanwa byakomoka. Batanze imbabura zigera kuri 6700. Hanyuma ibindi rero dukora nuko dufasha n'inganda z'icyayi kuba bagabanya ibicanwa. Tukaba twarabashije kubaha
hari utwuma twabahaye tubafasha kugabanya umuriro bakoresha, ndetse twabubakiye n'ubuhunikiro bw'inkwi kugira ngo bibafashe kugabanya bya bicanwa. Ikindi rero dukora nuko dufasha abaturage nanone kwihaza mu biribwa, nk'uko mugenzi wanjye yavuze harimo ubuhinzi, ariko nanone tukabaha ibiti bivangwa n'imyaka. Ibiti bivangwa n'imyaka tumaze gutanga ubu ngubu ni ibiti bigera ku 68,000. Ubwo birumvikana ni ku ngo zitandukanye, ari muri ya politike yo gutanga ibiti 3 kuri buri rugo. Dutanga ibiti bitandukanye birimo ibisanzwe n'ubundi byera muri Gicumbi, harimo amavoka meza kandi abanguriye, harimo ibinyomoro, ndetse hakabamo na za pome n'indimu ndetse n'amaronji. Yego. Uretse rero ibyo ngibyo, ikindi dukora nuko mu rwego rwo kugira ngo tubashe gufasha abaturage kwiteza imbere, tubafasha mu bijyanye n'ubworozi bw'inzuki. Ya mashyamba mu buryo bwo kuyabungabunga nibyo turayasazuye, ariko ikindi nuko tuba dukeneye kubabyaza umusaruro, atari umusaruro w'inkwi cyangwa se w'amakara, umusaruro noneho ushobora kuba watanga n'ibindi bintu birimo nk'ubuki. Tumaze kubaka koperative zigera kuri 6, aho twabahaye imvumvu ndetse tubaha n'imizinga ya kijyambere. Twiteze rero ko tuzaba dufite umusaruro uhagije mu kwezi kwa 8, aho abaturage bazaba bafite umusaruro w'ubuki. Kandi ikindi nuko isoko rirahari, hari abamaze kuza kudusura ndetse bakiza no kudusura kugira ngo barebe ko bafasha abaturage kuba babona aho bacuruza ubuki bwabo. Umuntu ashobora kwibaza ati byari bimeze gute mbere, cyane cyane tugende kuri iki kigendanye no gusazura amashyamba ndetse no gutera andi mashya, byari bimeze gute muri kano karere ku bigendanye n'iyo ngingo mbere y'uko wenda uyu mushinga ugera hariya, isaho wagereye wahinduye iki muri rusange? Murakoze. Ku bijyanye n'amashyamba, ubundi amashyamba y'u Rwanda muri rusange uretse yenda na Gicumbi cyane cyane y'abaturage, yenda nta y'umutungo w'amashyamba mu gihugu, amashyamba by'ubuso bw'igihugu. Ariko wareba noneho ugasanga abaturage biharira 70% by'amashyamba yose y'igihugu, ariko noneho ni nayo yangirije cyane. Muri Gicumbi rero hari inyigo yakozwe muri 2016, dusanga nibura hegitari imwe ku mwaka itanga amasiteri 50. Kandi ubusanzwe y'amashyamba bungabunzwe neza, acunzwe neza, agomba kuba nibura atanga hagati ya metero kibe cyangwa se amasiteri 150 kugeza kuri 300. Ibyo rero nk'umushinga Green Gicumbi nibyo twubakiyeho kugira ngo tubashe kwigisha abaturage, cyane cyane abo bafite amashyamba ashaje, tubereke ko ashaje koko akwiye gusazurwa. Uburyo rero tubikora, dukorana nabo inama, hanyuma tugakorana n'ubuyobozi bw'akarere, ubuyobozi bw'imirenge, tukabereka wa musaruro ko naho ushobora kubageza. Hanyuma tukanabigisha ko batagomba gutera amashyamba bagamije inkwi cyangwa se imishingiriro, ko amashyamba ashobora kubaha ibindi bikomoka birimo imbaho, birimo n'amapoto y'amashanyarazi. Ipoto imwe y'amashanyarazi igera ku $100. So umuturage iyo afashe igiti agashyira mu ziko urumva ko abahomba. Tugenda tubigisha rero, hanyuma tukabashyira muri koperative. Tubashyira mu koperative ku buryo bayacungira hamwe, tukabaha ndetse n'icyo nakwita umugambi cyangwa se management plan ibafasha kuyacunga umunsi ku wundi. Ntabwo ari bya bintu byo kuvuga ngo turasarurira rimwe, tuba dufite blocks. Bloke ya mbere uyu munsi nibisaruye, indi zasarura umwaka utaha, kugira ngo nugerwaho ugiye gusarura bizadufashe kuba yandi nayo yatangiye gushibuka. Ibyo muri gufasha abaturage muri rusange, yaba ari kumenya kubungabunga ayo mashyamba n'ibindi, bo barabyumva bakabigira ibyabo, bikaba inshingano zabo cyangwa bikajya koko muri gahunda zabo, cyangwa ni ibintu nyine baza kumva n'ubundi kubera ko ari uwo mushinga babona wagutse wabazaniwe ariko nabo batazi icyerekezo cyabyo? Barabyumva kuko nkuko nari mbivuze, dutangira tubahugura, ubukangurambaga nicyo duheraho. Abaturage barabyumva, birumvikana hari bamwe batangira batabyumva neza, ariko uko tugenda dukorana nabo, cyane cyane ko iyo ufite ibiti bishaje cyangwa se ishyamba rishaje,
umushinga wa Green Gicumbi ntabwo ari uza kubisarura. Twebwe icyo dukora turabahugura tukabereka icyiza cyo gusazura amashyamba, hanyuma ubyemeye akaba ari gufata iya mbere kujya gukuraho bya biti byo kugira ngo tumushyiremo imirwanyasuri hanyuma tumutere n'ibiti byiza. Ikindi nuko tubahamo akazi nibo bakora ya mirimo. So kubijyanye n'imyumvire abaturage aho twatangiye yenda hari ukuntu batabyumva, ariko ubu ngubu bamaze kubyumva, abenshi n'abamaze kuza batubwira ati mudufashe, hari ishyamba ryacu dufite ahangaha, mudufashe tubashe kurisazura. Ibyo ngibyo bigaragaza ubukangurambaga tugenda dukora. Uyu mushinga watangiye ryari? Uyu mushinga watangiye mu ntangiriro za 2020. Ni ukuvuga umaze umwaka umwe n'amezi asaga 8. Hari umusaruro wari wamara gutanga ubu? Umusaruro urahari, hari umusaruro ujyanye no kurwanya isuri, kuko iyo tuvuze gutera ishyamba ubundi risarurwa ritangira gutanga umusaruro nyuma y'imyaka 5-6, ariko uburyo tubikora haba harimo guca imirwanyasuri, haba harimo gutera ibyo biti byiza. Umusaruro ugaragarira mu isuri twagiye turwanya. Iyo mirwanyasuri mu gihe ishyamba ritarakora biradufasha kugabanya ya suri yajyaga itwara imirima y'abaturage. Ikindi uretse yenda n'ayo mashyamba turimo turakora imikoki. Murabizi ko muri Gicumbi habamo inkangu nyinshi, ugenda ugana za Gatuna ubona uburyo imisozi igenda ihirima. Twakoze imikoki ubu ngubu igera kuri 7 kandi migari. So ugiye kureba umusaruro uyu munsi ku bijyanye n'isuri ni ibyo ngibyo, ariko harimo n'ubuhinzi bwakozwe, amaterasi menshi agera kuri hectare zisaga 600. Harimo abaturage bamaze gusarura inshuro nyinshi, ibishyimbo byiza, ibirayi. Umusaruro wamaze kugaragara cyane ubu ngubu. Araho mwavuze mu bigendanye no kubungabunga amashyamba ariko mu buryo burambye, ndetse mu bindi twigeze no kumva uvuga bakomosha kubigendanye no gufasha abaturage mu buzima rusange bundi birimo ko kuba ayo mashyamba abana yabyaza umusaruro, harimo gushyiramo iyo mitiba n'ibindi bitandukanye. Se muranabahugura ejo n'ejo bundi tutazisanga ahubwo wamuganire n'abagenda kuba barutwitsi ba ryashyamba batangije kubera gushyiramo n'ibindi bikorwa bibabyarira inyungu nk'ibyo byo guhakura muri ubwo buryo nk'ubwo. Hari icyo waganiraho mu aho ngaho? Ku bijyanye n'ubuvumvu cyangwa se ubworozi bw'inzuki, yego, ibyo tubagenera byose abagenerwabikorwa tubigisha uburyo bikorwa, ku buryo nta kibangamira ikindi, yaba ishyamba ntiribangamire izo nzuki, cyane cyane ko ari naho zihomva. Ikindi ni uko ibijyanye no kuba batwika byo ntabwo bishoboka, kuko haba hateguwe ku buryo bwa kijyambere, harubakiye, kandi tubaha n'ibikoresho bijyanye n'uburyo bahakuramo. Ntabwo ari bya bintu byo kuza bagacana bisanzwe bakoresheje ibishangara n'ibiki. Bafite ibyo bita amafumba agezweho. Ibyo ngibyo rero birabafasha, nta kibazo gihari mu bijyanye na. Kandi ikindi nuko dukora tubazaho ijisho, duhoza ijisho kuri abo baturage tureba ibyo twabageneye niba koko babikoresha neza. Bwana Prosper, umuntu yumvise iri zina Green Gicumbi yumva ugerageje gushyira mu Kinyarwanda wumva Gicumbi mbese ikeye, imeze neza, ifite ibidukikije ubona bitoshye, reka mbivuge gutyo, nicyo uhita wumva mu Kinyarwanda. Ubundi kubera iki mwatekereje Gicumbi? Reka manze ngaruke kuri iryo zina rya Green Gicumbi. Ubundi burya biba byiza iyo umushinga utangiye ahantu ugomba kubanza kwisanisha n'abo ugiye gufatanya nabo n'abafatanyabikorwa. Iryo zina rya Green Gicumbi ahanini ryatanzwe n'abaturage ba Gicumbi. Natwe biradushimisha kuko wumva ko nabo batangiye kwibona mu bikorwa umushinga wari ubegereje. Ingarutse rero ku kibazo wari ubajije, Gicumbi buriya yatoranijwe kuko muri rusange igihugu cyacu cyagaragaraga nk'ahantu ahanini hibasirwa n'ingaruka z'imihindagurikire y'ikirere. Mu hantu rero hagiye hatoranywa haje gusanga ko Gicumbi iri hamwe mu hantu naho hibasirwaga cyane kuri iriya misozi mubona miremire,
cyane cyane kiriya cyogogo cya Muvumba. Muri urwo rwego rero umushinga wibanze cyane kugira ngo turebe ukuntu cya cyogogo cya Muvumba bagerageza kukibungabunga, haba mu kongera kugerageza kurwanya isuri, cyane cyane ariko noneho banashaka no kugira ngo bafashe biriya twita yaba ibishanga cyangwa se amabanga y'imisozi kongera kwiyubaka. ahandi hantu bigaragara cyane cyane twashaka kugira ngo turebe ko twagerageza kubungabunga ni ubuhinzi bwahakorerwaga. Murabona kiriya gice kijyanye na kariya karere ahanini ni ahantu hakunda kwera icyayi. Icyayi rero twari turimo tusanga kirimo kiragenda cyangirika cyane, bisaba rero ko izo ngaruka zose zijya kwangiza icyo cyayi dushobora kugira ngo tubone ukuntu zakurwaho, hanyuma noneho abahinzi bakongera kubyaza umusaruro ubutaka baba bafite, ndetse na kiriya cyayi kikaba cyakongera kubazanira inyungu cyangwa se amadevize, kuko kiri mu bintu twakwita nka zahabu y'umuhinzi muri iki gihugu. Yego, ubu ntakibazo rero cy'umufasha abaturage batuye muri ya mirenge, n'ubundi Rurango yigize kutubwira abaturage batuye muri ya mirenge karere ka Gicumbi by'ukuri bafashwe iki n'uyu mushinga kugira ngo nabo bagendane nawo. Umushinga wa Green Gicumbi ku ruhande rujyanye n'ubuhinzi, cyane cyane ubuhinzi bwihangana imihindagurikire y'ikirere, watangiriye cyane cyane kureba ibihingwa byayisaga nkaho bifite ingaruka cyane ziva kuri ya mihindagurikire y'ikirere, nicyo twakwita ibihingwa biri sensitive cyane cyane ku mihindagurikire y'ikirere. Hari harimo rero twasanze harimo icyayi, dusanga harimo n'ikawa yarimo igenda ihacika, kandi noneho wareba ku nyigo umushinga wakoze ugasanga ibyo bihingwa byombi ari ibihingwa kuko byari bisanzwe bibereye akara karere. Mu kikubitiro rero twabanje gushaka icyabaga cyatera icika ry'ibyo bihingwa cyangwa se imbogamizi zirimo zituma ibihingwa bigenda byangirika. Dusanga ikintu cya mbere ni ukubanza kubaka ubudahangarwa bw'abahinzi bari batuye muri kariya gace. Habanje gushakishwa uburyo turwanya amasuri, hubakirwa amaterase, ubutaka bwabo buratunganywa ku buryo kugeza uyu munsi twavuga ko isuri imaze kurwanywa kugera kuri 99% aho umushinga urimo urakorera. Wajya ku buhinzi rero bwa kawa n'icyayi, twabanje kubashakira imbuto zishobora guhangana n'imihindagurikire y'ikirere, ubufatanye n'ikigo cya RAB kiri mu buhinzi, kufatanya na NAEB ndetse n'abandi bafatanyabikorwa, ko muzi ko hari n'inganda n'abahinzi basanzwe n'amakoperative. Umwanzuro wabonetse nuko n'ubushakashatsi budufashije twabonye imbuto yitwa RAB C15. Iyo mbuto ibasha kwihanganira yaba ari indwara, imbuto ibasha kwihanganira ibyonnyi, imbuto ishobora kwihanganira iyo mihindagurikire hagati y'imvura n'izuba. Ubu iyo mbuto yamaze kugezwa ku baturage, imaze kugera ku rugero rwiza ko hashize amezi asaga 8 abahinzi batangiye kuyihinga. Ikaba ari imbuto twamaze kubona ko kugeza uyu munsi itaragira ikibazo na gitoya. Noneho ku bijyanye rero n'icyayi, nabwo bashakiwe imbuto ishobora kuzahingwa ku butaka bunini buhujwe. Iyo mbuto nayo twizera ko ari imbuto izatanga umusaruro ku buryo tutazongera kugira ikibazo cy'uko abahinzi bacu bahura n'imihindagurikire y'ikirere. Ikindi twabonye ni uko ubuhinzi twakoraga wari usanzwe bwakorwaga mu mabanga y'imisozi cyangwa se mu bishanga. Ibyo bishanga rero byagize ingaruka cyane kuri iyo mihindagurikire y'ikirere, aho usanga byaratewe n'imyuzure. Kugeza ubu nk'uruganda dukorana n'umushinga wa Green Gicumbi, uruganda rwa Murindi, rugaragaza ko icyayi cyawo gishobora kuba cyamaze kwangirika mu myaka nk'ibiri ishize, rumaze kwangirika hegitari zigera muri 200 z'icyayi. Ubu rero turimo turashaka kugira ngo tubigishe, tuzane iyo tekinoloji nshyashya yo kuvana icyayi mu mabanga y'imisozi cyangwa se mu bishanga tukakijyana imusozi, kugira ngo ya mihindagurikire y'ikirere itazakomeza kukigiraho ingaruka, cyane cyane ko buriya nubwo icyayi kiba gihinze mu bishanga, ubwiza bwacyo bwumvikana cyane iyo gihinze ku misozi. Icyayi cyo ku misozi burya kirusha uburyohe n'ubwiza ndetse n'agaciro cya cyayi cyo mu mabanga y'imisozi.
ikindi nanone turimo twifuza nuko tuva muri bwa buhinzi twakoreshaga amafumbire menshi mvaruganda, none ubu turimo turabigisha kugira ngo tugerageze guhinga dukoresheje ifumbire mborera iyi twita compost mu rurimi rw'icyongereza, ari nacyo kintu gituma uburyohe bw'icyayi bwiyongera, noneho kikaba cyagira n'agaciro kenshi kanini ku isoko mpuzamahanga, kuko urabizi ko ubu ngubu n'abakiriya bacyo basigaye bagenda bareba cya cyayi kidafite ya mayirema chimique aba yaragiye aturuka kuri ya mafumbire mvaruganda. aho ukuri kugenda ubisobanura sinzi wenda niba uri budufashemo, bisa nkaho mu by'ukuri uyu mushinga ugana muri aka gace ushobora kuba warasanze abaturage hari ibyo batumva neza mu kubitwara ku murongo runaka, yaba ari ibyo by'icyayi, kawa n'ibindi bitandukanye, akaba ariho wenda muri kugenda mubafasha, kuko nk'uko bisobanuye niba icyayi gishobora kuba cyarahingwaga cyane muri ibyo bishanga, ariko mukaba muri kubereka ko baramutse bagihinze imusozi aribwo bishobora kuba byatanga umusaruro uhambaye, byaba ari ingenzi cyane. Niko koko byari biri, bivuga ko uyu mushinga ari cyo uri kugenda uhindura mu mitekerereze n'imikorere uburyo abaturage bakoragamo mbere. Ntabwo navuga ko wenda abafatanyabikorwa bacu cyangwa se abahinzi atari ukutabyumva, ahubwo ni kwa kujyana ibihe. Yego, uyu munsi ubwo twumva ngo hariho imihindagurikire y'ikirere, siko mu myaka 20-30 yashize byari bimeze, ahubwo ubu turimo turajyanisha n'izo ngaruka z'ibihe turimo. yego, kuri uyu munsi dukomeje gufata gahunda yo guhinga mu mabanga y'imisozi cyangwa se mu bishanga, ni ukuvuga ngo cyayi twifuzaga ko cyabera ubukungu bukire umuhinzi wacu, kizagenda kimucikaho, ahubwo yisange noneho atagifite aho akura amafaranga cyangwa se ubutunzi bwa buri munsi. uyu munsi rero turimo ikigezweho n'iki nk'uko ubushakashatsi bwagiye bigaragaza uko imihindagurikire y'ikirere igenda ibaho. Tuvuga urugero, niba nko mu myaka 5-10 ishize isi ubushyuhe bw'isi bwariyongereyeho nka dogere 1, bidusaba ko uko ubushyuhe bugenda bwiyongera natwe tugenda tuzamuka mu butumburuke, kugira ngo bya bihingwa bihura cyane bigira imbogamizi kubera imihindagurikire y'ikirere, tubashe kubyimura tubivane handi ku butumburuke bwo hasi tubyigize ku butumburuke bwo hejuru, aho tuzubakira ubudahangarwa bw'abahinzi bacu, noneho mu gihe cy'imyaka 10-15 tuzabe twamaze kubaka ubudahangarwa kuri bwa buhinzi bwacu. Muri make ni ukuvuga ngo uko umuhindagurikire w'ikirere igenda, ubushyuhe bugenda bwiyongera, bidusaba ko na bwa buhinzi twakoraga bwasaba ko turi ku butumburuke wenda bwa metero 1800, bwa metero 2000 twigizaho, kugira ngo mu myaka 20 uko bizagenda byongera, niba tuba twaramaze kubaka bwa budahangarwa yuko ku butumburuke turiho buhagije, kugira ngo tube twabasha kubona umusaruro kandi tubone n'icyayi cyangwa se ikawa iryoheye abazayikenera. Ibi bihingwa byatangijwe bibiri, wenda ikawa, icyayi, mu buryo buri tekinike, ni gute bibasha guhangana no guhinduka kw'ikirere? Kubasha guhangana n'imihindagurikire y'ikirere, ubundi icya mbere ni uko biba biteye imiterere yabyo, ariko natwe tubigiraho uruhare nk'abantu cyangwa se abahinzi mu kubaka bwa budahangarwa bwabyo, kuko hari imirimo myinshi tugomba kubanza gutegura cyangwa se kubikorera kugira ngo tubashe kubyubakira bwa bushobozi bwo guhangana n'imihindagurikire y'ikirere. Icya mbere harimo kuba dufite imbuto zigezweho zaturutse mu bushakashatsi zibasha guhangana n'imihindagurikire y'ikirere, aribyo navugaga umushinga wa Green Gicumbi urimo gufatanya n'abahinzi bacu kugira ngo dutangire arizo dukoresha ubu ngubu cyane cyane, kandi noneho tunagerageza no kuzivanaho dukorera, ahubwo tuzegereze no ku bandi baturanye nabo abari mu gace gaturanye n'aho umushinga ukorera. Ikindi cya kabiri, hari ibikorwa twebwe twubaka nk'abantu, hari ubwo buhinzi bujyanye n'imihindagurikire y'ikirere, ibikorwa remezo dushyiramo, hari imirimo isanzwe ya buri munsi twigisha tekinike zigezweho ubu ngubu, twigisha abahinzi kugira ngo noneho dukomatanye urwo rukomatane tubashe guhangana n'imihindagurikire y'ikirere, atari ukugira ngo gusa ngo tutegereze wenda tuti imvura nigwa ari nkeya cyangwa se niramo kugwa ari nyinshi, ubushyuhe n'umwuka bwiyongereye bizagenda gutyo, ariko noneho tukabikora ari uburyo bwo kugira ngo bibe ari ingamba kuko zihamye
zo kubaka bwa budahangarwa kugira ngo ubuhinzi bwacu noneho bubashe gutanga umusaruro, butabashe gutanga ibivuye mu bikomotse bifite ubwiza dushaka bunakenewe no ku isoko mpuzamahanga. Tugarutse gatoya kuri Bwana Rurangwa Felix, mu by'ukuri mu bindi uyu mushinga ufite twabonyemo n'imbabura zirondereza ibicanwa. Izi mbabura zo n'ibite byazo mwatanze zingahe se murateganya gutanga zingahe? Mu by'ukuri zo zigira uruhare mu gufasha ku bigendanye n'iyi micungire y'ibihe cyangwa se n'imihindagurikire y'ibihe muri rusange hariko hifashishijwe izi mbabura? Yes, murakoze cyane. Tumaze gutanga imbabura zigera ku 6700. Imbabura zose muri rusange tuzatanga ni imbabura 23. Yego. Ubundi impamvu y'izi mbabura nuko tuba tugira ngo 6700 izo muzatanga ari 23. 23. Impamvu y'izi mbabura no kugira ngo twunganire amashyamba cyangwa se twunganire abaturage kudatema amashyamba menshi. Amashyamba namwe mu nkingi za mwamba zidufasha mu bijyanye no guhangana n'imihindagurikire y'ibihe. Ni ukuvuga ngo iyo amashyamba adatemwe ubwo tuba dufite amahirwe yo guhangana cyangwa se kugira ubudahangarwa ku mihindagurikire y'ibihe. Izi mbabura rero zigabanya ibicanwa ku kigero cya 50% ugereranyije n'aya mashyiga 3 abaturage basanzwe bakoresha. Yego. Twataze izo mbabura ni imbabura zikoresha inkwi, tuziha abaturage basanzwe n'ubundi bari mu cyiciro cya mbere ari nabo bakoresha za nkwi cyangwa se imbagara ziva mu buhinzi. Duteganya rero ko twaranabahuguye, turabahugura. Turangije ikindi twakoze nuko twashyizeho twaguye urubyiruko rwa Gicumbi rwo mu karere ka Gicumbi kuzikora, ubu barazikorera. Ni ukuvuga ngo umuturage unayikeneye ashobora kuba yayigura wenda tutabimugejejeho. Uretse n'ibyo ngibyo rero hari ikindi turimo dukora cya biogas. Nubwo wenda biogas mu Rwanda yagiye igaragaza ibibazo byayo, ariko twebwe twatangiranye na biogas zigera ku 10 kugira ngo turebe ko twagira isomo tukuramo, hanyuma bidufashe kuba twatanga biogas 1700 dufite mu mushinga. Yego. Imbabura rero dufite ziri mu moko abiri, hari imbabura zikoresha inkwi, hakaba n'izindi bita gasifier. Gasifier ni imbabura z'abasanzwe bakoresha amakara. Izo ngizo nazo zizadufasha kugira ngo tugabanye. Murabizi ko niba mwarabyumvise buri cyumweru amakara yinjira mu mujyi wa Kigali ni menshi, nibura hegitari 380 buri cyumweru ziratemwa kugira ngo abantu babashe guteka. Ubwo rero ni kimwe no muri Gicumbi arabakoresha amakara menshi, turabafasha kugira ngo babone izo gasifier, izo mbabura zigabanya ibicanwa, zigabanya amakara kugira ngo nibura tubashe kurengera ibyo bidukikije umutungo w'amashyamba, ari nako duhangana n'imihindagurikire y'ibihe. Amashyamba niyo afata ya myuka yo kwangiza ikirere. Icyo kirere cyangiritse birumvikana habaho global warming cyangwa se ubushyuhe bukabije butuma habaho icyo kibazo cy'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe. Zo barazumva se nazo baraziyobotse kuko urumva yego ni n'umushinga mwiza, ni ibikorwa byiza, ariko burya kugira ngo umuturage yumva avuga ati izi mbabura ziraza gutandukana na za nkwi zanjye ntekesha se, ziraza gutandukana na bya bindi nkoresha, nabyo ntekereza ko biba bisaba izindi mbaraga mu kumwumvisha cyangwa se mu kumuhindura mu myumvire n'imitekerereze. Ku mbabura byo biroroshye kuko mbere yuko tuzibaha tubanza kubereka, dufata uburyo basanzwe bakoresha, tugafata n'aya mbabura tugiye kubahereza, tukabigereranya dukoresheje uburyo bugaragara mu gucana ndetse no guteka. Umuturage rero ava aho ngaho n'ubundi yishimiye, kandi ni ibintu binagaragara. Ugiye no mu ngo zabo, ubu nguko tujya mu ngo zabo tureba uburyo bikorwa, barazishimiye, bafite ubuhamya batanga, n'abandi batarazibona barazikeneye. Muzibahera ku mafaranga? Ku cyiciro cya mbere twazibahereye ku buntu, ariko icyiciro cya kabiri n'icya gatatu turateganya ko tuzajya tutanga mu buryo bwa nkunganire, bakagira amafaranga batanga. Niba atayabona ntabwo aribwo ndakeka batayabura, ntabwo tuzabasaba amafaranga menshi. Ikindi nuko buriya mu mirimo dukora, yaba gusazura amashyamba, yaba ubuhinzi, nibo duha akazi. Ya mafaranga rero kuyabona, kuba barayasevinga, barazigama. Yego. Kuba babona amafaranga rero atanga makeya kuri iyo mbabura, ntago cyaba ari ikintu kigoranye ku muturage.
muri make naho mwizereye ko abaturage bazakoresha izo mbabura 100% kubera ko mubahamo akazi hakagira amafaranga afatirwa kugira ngo zishyurwe. Si icyo gusa, icyambere nuko umuturage n'ubundi kubona ibicanwa biragoye. Umuturage rero kumva ko agiye kugabanya ibicanwa yakoresha kuri 50%, amafaranga niyo bamusaba 10,000 yambabura imara imyaka 5. 10,000 rero ashobora gutanga ku myaka 5, urumva ku muturage ndakeka ko nta muturage mu Rwanda wayabura. Ahubwo umuntu yakibaza ati ko mwahuguye urwo rubyiruko n'abandi bashobora kuzikorera bo basobanukiwe batuzanenge bwazo ku buryo nyine yayikora akayiha iryo reme ry'imyaka 4 nk'izo namwe mwikorera. Ubundi iyo mbabura yapimwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuziranenge RSB. Yego. No kuvuga ngo uko bazikora mbere yuko tunazishyira mu baturage tubanza gufatamo nkeya tukazipima kugira ngo turebe ko zihuje n'imbabura yapimwe. Ziba zifite rero standard cyangwa se ireme zigomba gukurikiza, kandi iyo myaka 5 koko cyangwa 4 navugaga zirayimara kuko ziba zikoze, hari ibumba dukoresha, hari ibumba ryitwa liner, hakabamo n'ikindi cyitwa cladding ni bati ry'inyuma naryo rifite uburyo riteye, hanyuma hagati y'ibati n'ibumba hari icyo yita insulation ituma bwa bushyuhe budasohoka. Ikindi nuko tubigisha kuba badashobora kuzimya wa muriro mu gihe bamaze gucana bakoresheje amazi kuko nicyo gishobora kuba cyakwangiza imbabura. Okay, birimo biragenda byumvikana kuri izo ndetse n'uburyo zikoreshwa ubwo so mugani kuki niba ari nziza cyane bigezaho hose zifite no kubuziranenge habura ikingo zikwirakwizwa no mu gihugu ko haracyagaragara n'ahandi naho bagenda bangiza ibyo bidukikije cyane cyane ubwo ayo makara wari unabivuga uburyo yinjira mu mujyi wa Kigali n'ahandi hatandukanye. Haba hari gahunda yo kuba izi mbabura zagira naho zigezwa mu bindi bice by'igihugu? Gahunda irahari, ngira ngo ubundi umushinga wa Green Gicumbi ni nk'umushinga fatizo cyangwa se twakwitaho icyitegererezo uzadufasha kuba twabugeza no mu tundi turere. Yego. Aho tuzakora izo mbabura dukora ndetse n'ibyo dukora byose bijyanye no kuvugurura amashyamba. Ubundi turateganya ko hazabaho Green Nyagatare, Green Gatsibo, Green Kayonza. Ibyo rero byose ndakeka ari ibintu tuzageraho kandi dufatanyije n'inzego zitandukanye kugira ngo bigende bigera mu tundi turere. Ku bijyanye n'amashyamba mwasanze abaturage bahari basobanukiwe n'amashyamba n'abayafite ubwabo basobanukiwe n'uburyo bayabungabunga, uburyo bita ku giti kuva bakigitera ari ingemwe, mwabisanze gute? Twasanze bagifite ubumenyi buri hasi ku bijyanye n'amashyamba. Mu by'ukuri usanga uburyo bateragamo ari ibintu mu by'ukuri bidahuje n'ibiteganywa kugira ngo ya mashyamba mu by'ukuri azabungabungwe neza. Ubundi ishyamba ntabwo ari ukuritera nko kujugunya. Ishyamba rigomba gufata nk'ibindi bihingwa, ugomba gutegura ubutaka, ugomba gutegura urugemwe, ukarutegura neza, rukaruha ifumbire, rukava muri pepiniyeri rufite ubudahangarwa rero bwo tuvuga. Hanyuma ugiye gutera uburyo utegura umurima uzaterwaho ishyamba, hari gucukura imirwanyasuri izafata amazi, ndetse hari no gucukura imyobo neza, kandi ibiti ugiye gutera bikagira intera nibura hagati y'igiti n'ikindi hajyaho metero 2 kugira ngo bya biti bizakure bifite umubyimba ugaragara. Ibyo rero abaturage ubundi bo muri Gicumbi bo kubera ko bateraga bagamije inkwi ndetse bagamije imihembezo cyangwa se imishingiriro, basangaga bacucikaza ibiti byabo. Iyo bicucitse rero icyo bivuze bizamuka birwanira urumuri. Iyo birwanira urumuri usanga bikura bimeze nk'inkoni, ugasanga igiti gifite umubyimba mutoya. Rero tugenda tubigisha uburyo bagomba kubitera, harimo intera ndetse harimo n'iyo mirwanyasuri kugira ngo ya mazi tuyafate turwanya isuri, ariko nanone afasha na bya biti gukura. Ubu rero barimo bagenda babisobanukirwa. Ikindi nuko tuzakomeza guhozaho kugira ngo tubigishe. Hari ikindi kintu rero twakoze kitari gisanzwe, gushyira abaturage muri koperative bakumva ko kugira ngo ishyamba rye rizabungwabungwe neza agomba kuba ahuje n'undi imyumvire, tukabashyira hamwe hanyuma bakirinda kuba bayangiza bayasarura akiri matoya. Ubundi bayasaruraga ku myaka 2, ariko
twabahaye tugenda tubaha ibitabo bibafasha ku buryo bagomba kuyasarura bakurikije uburyo icyo gitabo kibabwira. Yego. Prosper mu nshingano ufite harimo ibigendanye n'ubuhinzi rero ubwo nihangane imendagurikire y'ikirere nk'uko n'ubundi Felix abitubwiye, mwe mwasanze abaturage muri Gicumbi bameze gute mu kumenya ibyo bihingwa cyangwa se mu kumenya gukora n'ubwo buhinzi ariko bashobora kugendana no kwihanganira iyo mihindagurikire y'ibihe, bari babizi ko bishoboka? Muri rusange iyo uganiye nabo umushinga ugitangira harimo bike cyane baba bashobora kuba bazi. Yego. Ariko nanone ntibibujije ko harimo no kwenda nuko batari bafite ubushobozi bw'uko byabegerezwa. Nk'uko nabikomojeho, ibi bikorwa kugira ngo umuhinzi abashe kubaka ubudahangarwa buhangana n'imihindagurikire y'ikirere, ni ibikorwa bihenze. Yego. Iyo dufashe nk'urugero nko kuri hegitari imwe ibasha gutunganyirizwa umuhinzi kugira ngo atangire ubuhinzi bwihangana n'imihindagurikire y'ikirere, ni amafaranga menshi cyane ku buryo umushinga wa Green Gicumbi abaturage barimo barishimira iyo nkunga bagiye baterwa. Amafaranga burya ari hagati ya miliyoni 2.5 na miliyoni 3, ni amafaranga menshi kugira ngo umuntu abashe gutunganya hegitari imwe. Urumvisha rero uko umuntu aba ufite hegitari zirenze izo ngizo uri mu cyiciro runaka utari kubasha gutunganya abantu kugira ngo ubone ibyo bikorwa, ntabwo ari ibintu byoroshye. Ese mubishyurira byose, mubafasha mu kubishyurira byose cyangwa ufite izo hegitari runaka nawe hari igice ubwe yishyurira mu gutunganyirizwa cyangwa se mu gufasha? Umushinga ibyo bikorwa ni inkunga uha abaturage. Yego. Ibikorwa bikorerwa ubuntu tugafatanya nabo, bo icyo baduha ubutaka bwabo. Yego. Ubwo butaka nibwo bikorwa ibyo bikorwa, ubutaka bukazasigara nabo umuhinzi, n'ibizabukomokaho umusaruro uzavamo usigara mu biganza by'umuhinzi cyangwa se umufatanyabikorwa w'umushinga wa Green Gicumbi. Abaturage kubyumva ntibyagoranye kumva ko deje agiye gufata ubutaka bwe akabushyira mu maboko y'umuntu runaka yafunirwa, nubwo byanze bikunda, nubwo n'ubundi inyungu zari izabo, kubyumva muri ibyo bihe ntibyagoranye? Ubundi ku ntangiriro ikintu gishya cyose burya kiragora, ariko twarabaganirije, hakorwa mobilization, ubuvugizi burakorwa, dufatanya n'inzego z'ubuyobozi za Gicumbi, gake gake bagiye babyumva kugeza uyu munsi noneho ngubu kubera ukuntu barimo babona impinduka zimaze kuba. Tuvuga nk'urugero muri rusange abamaze nko gukorerwa nk'amaterasi abasha kubungabunga ubwo butaka, gufata ubwo butaka, amaze gukorwa agera mu mahegitari arenga 400 yahinzweho ibihingwa bitoranyijwe. Ubu n'abandi bose noneho barimo barifuza bati se mwakomereje natwe aho turi kugira ngo natwe noneho tugezweho na bya byiza by'umushinga wa Green Gicumbi. Mu ntangiriro rero iyo utarabona ikintu, ibikorwa ubu ngubu nibyo birimo birivugira, ku buryo noneho ubu ngubu abahinzi abo byakorewe barimo badufasha kugira ngo twese twinjiranemo noneho muri ibyo bikorwa, tubashe no gufasha n'abandi batari babona ubwo iyo nkunga y'umushinga kugira ngo babashe kubyumva, kandi tubona noneho bimwe biragenda byumvikana neza kurusha intangiriro z'umushinga igihe twatangiraga. Abatarabyumvaga babaga bavuga ngo iki? Mu ntangiriro umuntu wese aba afite ukundi kuntu yumva ibintu. Umushinga burya hariho wenda tuvuga n'urugero, hariho n'abashobora kuba barigeze kunyura ahantu wenda bikaba bibabera byiza. Nk'iyo umushinga uje ukavuga ko uje gushyira igikorwa runaka, harimo kuvuga uti ubutaka bwanjye barabutwaye, harimo undi uvuga uti biriya bintu ntabwo bizakunda kuko ntabwo abantu bashyira amafaranga angana kuriya ngo biriya bintu bizatwitirirwa. Ariko ubu noneho ababibonye imbere, abamaze gukuramo imisaruro, abamaze kugura amatungo, amaze kujya baravuga bati reka ati bya bintu nibyo, umushinga wa Green Gicumbi iki gikorwa uragikora ukakigusigira kandi ugasigara noneho wowe ugitera. Ibijyanye n'imbuto, ifumbire, ibyo byose nta na kimwe umuturage asaba? Kugeza ubu ngubu umushinga ibikorwa byose ubikorera umufatanyabikorwa wacu ku buntu, noneho ahubwo twe tukanamwigisha noneho uburyo azakomeza gusigara abifata neza kugira ngo yiteze imbere. Iyo dutunganyije ahantu, iyo tuzanye izo mbuto, iyo tuzanye izo fumbire, ni ibikorwa burya nabyo bifasha kugira ngo duherekeze wa muhinzi wacu kugira ngo noneho bwa butaka twatunganyije bubashe kubyazwa umusaruro.
za mbuto twamuhaye zitoranyije zibashe kwihanganira imihindagurikire y'ikirere, zibashe kujyana n'ibyo bikorwa n'izo product zindi tuba tumuhaye, amafumbire, iyo miti iri organic tubasha kumuha kugira ngo hangane n'indwara cyangwa se n'ibyonnyi. Ibyo byose ni package tuba umuhinzi kugira ngo noneho tubashe kumukura tujyaniranemo, hanyuma nawe abashe kubaka bwa budahangarwa bwo guhangana n'iyo mihindagurikire y'ikirere. Gahunda ihari ni ugufasha umuhinzi ni ukumusindagiza kugeza mu gihe kingana iki, mu myaka ingahe mukamucutsa? Aho dutangiye umushinga tuvuga urugero, dufate nk'urugero nko ku cyayi cyangwa kuri kawa. Ubu ngubu twifuza yuko abo twatangiranye iyo kawa yabo imaze kugera ku rwego rw'uko itangiye gushibuka cyangwa se kuba yatangira kuraba, icyo gihe umuhinzi wacu tumushyira mu biganza ibikorwa twamaze kumukorera, noneho ahubwo noneho agatangira nawe kutwereka ko bwa bumenyi twamuhaye, bwa bumenyi twamwubatsemo kumwe bishyize hamwe, bashobora no kuzaduha icyizere cy'uko umushinga numara gusoza bazaba bamaze kujya ku murongo y'uko icya gikorwa kizakomeza, bya bikorwa twabakoreye no mu myaka ingahe dushobora kuzabihasanga. Ku rundi rugero wenda tuvuge nk'abakorewe amaterasi, abakorewe imirwanyasuri n'ibindi bikorwa nk'ibyo, bo hari inshuro runaka tumufashaho nko kumuha imbuto rimwe kabiri, ubwa gatatu burya yamaze kubona noneho icyo twakwita icyororo kuri ya mbuto, noneho ihangana n'imihindagurikire y'ikirere, ku buryo hagati yabo nko muri koperative ko bayishyize hamwe bashobora no kujya basarura bagenda babika, kuzageza igihe noneho umushinga batakibasha kuvuga ko bagendera kuri za nkunga gusa, ahubwo noneho nabo bamaze kubaka ubushobozi, bamaze kugira za mbaraga zo kugira ngo ibyo bikorwa bikomeze bigwe mu maboko yabo, ari bo babyitaho. Mwakoranye nabo muri koperative gusa? Oya, ahubwo aho tugeze abo tumaze gukorana nabo tugerageza gusiga tubashyize hamwe kugira ngo noneho basigare nabo ari bo bamanaginga bya bikorwa umushinga bakora. Nyuma y'iyo myaka 2-3 uvuze, muzabacutsa mu basigire ibyabo basigaye babyitaho kuko basobanukiwe neza mwabigishije, nta mpungenge z'uko bazongera bagasubira inyuma cyangwa hari uburyo muzakomeza kubakurikirana? Gukurikiranwa byo bazakurikiranwa kuko n'ubwo ngubwo uko umushinga ugenda wubatse, hari amakomite noneho yisumbuyeho y'ubuyobozi, arimo n'inzego z'ubuyobozi adufasha kugira ngo tumanaginge umushinga muri twa duce duto mu mirenge, mu tugari. Ayo makomite azahoraho, azafatanya n'izo nzego zindi zubatswe n'amakoperative kugira ngo bya bikorwa noneho babashe kubicunga bikomeze bibyara umusaruro. Usibye n'izo komite gusa, nabo ubwabo bakwiye gushaka uburyo noneho umusaruro uvamo bawubyaza indi mishinga kugira ngo bakomeza gusa kujya bareba ibijyanye n'ubuhinzi gusa, ahubwo noneho n'ubwa buhinzi bwabo bwe gutekereza kure, noneho babubyaza indi mishinga ishobora kunganira bwa buhinzi bakoraga. Hanyuma rero nawe ushobora kuba uri umwe rwose muri bano barimo bafashwa cyangwa se bagenerwa bikorwa b'uyu mushinga wa Green Gicumbi. Dukurikiye wumva hari igitekerezo cyangwa se ikibazo n'ikindi wasobanuza, turaza kuzana no kubaha umwanya mu gice cya kabiri nyuma yo kuva mu gutumikira MTN Rwanda nk'umuterankunga mukuru w'ikiganiro biravugwa. Byumvikane ko rero uri budahamagara kuri 0785832462, ubundi nyuma yo kwamamaza turagaruka mbere turaza kwibasubiriramo n'ubundi asigaye tuze gusangira ijambo. Mazaremera ivaze sha hoya nanjye nuko ibaze yabagira ibintu bikikora. Well, ubu na MTN ushobora kwihindura umubare wanga wa momo iyo wawibagiwe. Ushobora kwihindurira umubare w'ibanga iyo wawibagiwe, kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 9 akanyenyeri 3 urwego maze ukurikiza amabwiriza everywhere you go. Ikaze ku murongo 845, uburyo bworoshye bwo kubona amakuru ukeneye. Uhamagariye ubuntu kumva amakuru ya buri munsi
kanda gatatu. Ntugacikwe n'amakuru ya Isango Star. Fata telefone yawe uhamagare ku 845 ku murongo wa MTN ukurikiza amabwiriza ubundi wumva amakuru yacu buri munsi. Kumva amakuru mugezweho na radio Isango Star kanda rimwe. Iyi serivisi ni ubuntu. Ntiwite ku kuba nta interineti cyangwa amafaranga yo guhamagara ufite muri telefoni yawe. Isango Star, inyenyeri imurikira rubanda. Turagarutse rero turacyari mu kiganiro biravugwa muri rusange ikiganiro kurikira ku munsi wa mbere w'icyumweru kugera ku munsi wa gatanu w'icyumweru saa 2:30 mu gice cya kabiri tumaze kugira ko nawe ni burumwe mu bagenerwa bikorwa uyu mushinga wa Green Gicumbi by'umwihariko rwose turaza kuza umwanya muri iki kiganiro ariko turacyafite n'abatumirwa hiri turaza kubaha umwanya bahamagare muri iki gice cya kabiri cy'ikiganiro muhamagare mutubwire ese koko ibyo abatumirwa bacu bagarutseho muri iki kiganiro murimo murafatanya nabo kubasha kubibungabunga ese uretse no kubibungabunga by'umwihariko ibi bihingwa ikawa ndetse n'icyayi murimo murabyumva neza murimo murabisobanukirwa ku buryo nyuma y'igihe runaka nibamara umushinga numara gusa n'ucutse n'ubacukije muzabasha kubikomeza nibyo hanyuma muraduha ibitekerezo nyine muri iki kiganiro nkuko Cedric yaramaze kubivuga gusa tubibutse ko tukiri kumwe na Bwana Rurangwa Felix akaba ashinzwe kubungabunga amashyamba ndetse no kugabanya ibicanwa byakomokaho muri Fonerwa by'umwihariko mu mushinga turimo kuganiraho wa Green Gicumbi tukaba kandi tukiri kumwe na Gaparayi Prosperi akaba ashinzwe ubuhinzi bwihanganira imihindagurikire y'ikirere muri Fonerwa nawe by'umwihariko tukaba turi kumwe mu tuganira kuri Green Gicumbi n'umushinga mwumvise watangiye mu ntangiriro z'ukwezi mu ntangiriro z'umwaka ushize umushinga umaze umwaka n'igice ukaba bigaragara ko utangiye kugira ibishashi by'umusaruro utanga Bwana Felix mujya muri Gicumbi mwasanze ku ruhande rw'amashyamba mwasanze amashyamba ya leta abungabunzwe gute ay'abaturage abungabunzwe gute mu bisanisha murakoze ubundi amashyamba y'abaturage uburyo abungabunzwe usanga yarangiritse abaturage kurusha leta leta birumvikana leta kariyo mbona yigabizwamo na buri wese atanitabwaho bitewe nuko hari itegeko rifite n'ibihano bikarishye usanga umuturage akenshi atinya irya leta yego baracyajyamo bakaba bacamo ibiti cyangwa se amakara ariko abaturage kubera ko afiteho uburenganzira we ayasarura buri munsi ugasanga rero iyo ugiye mu ishyamba ry'umuturage harimo ibishyitsi nta musaruro mu by'ukuri rigitanga ari nabyo nakubwira ngo iyo ugiye gupima usanga isiteri rimwe hegitari imwe ku mwaka cyangwa se ugiye gusarura kuri hegitari ushobora kubona amasiteri 50 gusa kandi ubundi umusaruro mwiza w'ishyamba ni hagati y'500 na 300 muri rusange rero usanga ay'abaturage yarangiritse cyane kurusha cyangwa nuko ariyo menshi suko ariyo menshi yego na menshi ariko kubera ko banyirayo bakoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi usanga bayangiza ndetse n'ubumenyi buke baba bafite ikindi nuko usanga ari nayo bakoramo n'udufaranga baca amakara bagurisha iyo mihembezo rero niho bareba nta handi bareba bivuga ngo muri uyu mushinga ntabwo amashyamba ya leta muyareba nayo arimo amashyamba nayo ya leta nayo turayasazura ashaje ariko muri Gicumbi usanga ari makeya ni makeya kuko ari gahunda ya leta yo kwegura amashyamba ya leta bikorera ngira ngo ugeze kuri 35% by'amashyamba yose ya leta muri Gicumbi rero hegitari zigera ku zisaga 1500 bazeguriye umushoramari nekereza ko
iyo urebye rero ya leta kandi none ikindi nuko dufite n'uruganda rw'icyayi rwo rufite amashyamba menshi rwa Murindi usanga rero ya leta adafite imicungire isanzwe ihamye ari makeya yego so ikindi rero nkomoje ni ibijyanye na gahunda dufite mu mushinga wa Green Gicumbi wo gufasha amatsinda cyangwa se abantu ku giti cyabo kuba babona amafaranga ariko amafaranga bafasha mu dushinga duciriritse two kubungabunga ibidukikije mugeze kuvuga icutwa ry'abaturage nyuma y'imyaka runaka tuvugane nko ku mashyamba abaturage nyuma y'imyaka 2 tubamurikira amashyamba yabo bagasinyana imihigo na meya ko bazacunga neza ariko noneho hari igihe baba bakeneye kongera ubuso bwabo cyangwa se ubuso bw'amashyamba ateye ku mirima yabo icyo gihe ashobora kutwegera kandi kumushinga tukawusuzuma hanyuma tukaba twamufasha kubona udufaranga cyangwa se inkunga yamufasha kuba yatera irindi shyamba uretse n'ibyo ngibyo harimo n'ibishanga ari igishanga cya Murindi murakizi ubu turimo turagiteraho imigano turateganya gutera imigano isaga igera kuri kilometero 200 kilometero 200 rero urumva na hano hagari iyo migano duteganya ko izafasha abaturage mu kubona ibyo bari bakeneye bityo nibakomeza kujya kwangiza amashyamba hari n'uruganda rwagiyeho rukora plafo mu migano uruganda rwitwa East African Bamboo tekereza ko abaturage niba byumva bazaba bafite isoko ry'imigano kandi n'imigano igezweho n'imigano twavanye mu Bushinwa hanyuma imishinga mito muri murafasha abaturage gendanye n'ubundi n'ibidukikije yo yaje yongera gute muri uyu mushinga Gicumbi se mwabonaga ko ni bimwe mu byo mugiye kubasigira kugira ngo nabo wenda bazasikere bafite aho babana n'ubundi bushobozi butandukanye cyangwa n'ubundi nabyo byari mu mushinga wa Green Gicumbi mutangira n'ubundi byari mu mushinga wa Green Gicumbi ikindi nuko tuba tugira ngo umuturage buryo umuturage yatangiye kwandika umushinga atangira no gutekera no guhindura imyumvire akumva impamvu yanditse uwo mushinga bikanamufasha kumva icyo agiye gukoresha amafaranga ibyo rero ni kimwe mu nshingano za Green Gicumbi biteganijwe n'ubundi nubwo ari amafaranga yandi ikigega cy'isi cyangwa World Bank yadufashije mu gutera inkunga Green Gicumbi ariko n'ubundi twari tubifite mu nshingano twari tubifite muri gahunda muri Green Gicumbi ntibiratangira ariko ubu ngubu turi hafi kubitangira uburyo tuzajya duhugura abantu uburyo bandika iyo mishinga waba uri umuntu umwe ku giti cyawe cyangwa se waba uri itsinda mukatwegera mwubakiye ku byo twakoze birimo nk'ibyo navugaga by'ubuvumvu mukaba mwumva ko mushobora kwagika mukeneye imizingera n'amafaranga mufite mukandika umushinga tukawusuzuma hanyuma tukabaha amafaranga ariko suko yabaho gusa ngo mugende mukora ibyo mushaka ko turayakurikirana kugira ngo turebe ko yageze ku ntego ziteganijwe Green Gicumbi ko numva ari umushinga munini cyane ufite amafaranga angana iki Green Gicumbi ifite miliyari 32 z'amanyarwanda ku bijyanye n'umuvumba wo uteganyirijwe iki umuvumba ubundi ibyo bikorwa byose twavuze bifite aho bihurira n'umuvumba yaba ari amashyamba kuri iyo misozi tuvugurura yaba ari ubwo buhinzi bwihanganira imihindagurikire y'ibihe yaba ari ayo materasi byose bifite aho bihurira no kubungabunga icyogogo cya muvumba niyo migano navugaga tugenda dutera ku migezi kugira ngo turwanye isuri ndetse na ya mikoki navugaga turimo tugenda dusana kugira ngo idakomeza guteza ikibazo cy'inkango mu mihanda byose ni ibikorwa bikomatanyije kandi bifite aho bihuriye no kubungabunga icyogogo cya muvumba n'umushinga ubona nk'uko namaze no kubivuga uri mu mafaranga menshi bwana Prosper uri mu mafaranga menshi cyane ese umuturage barasabwa iki kugira ngo ibi bikorwa murimo mumufashamo by'ukuri nawe azabe cyangwa se azagira uruhare mu kubibungabunga ndetse no kubisigasira urakoze igisabwa cyane cyane ku baturage nuko nabyita nko kugira ngo dufatanye tujyane mu byo bakorerwa barebe umunsi ku munsi uko bikorwa bamenye impinduka zirimo noneho nabo babashe kumva neza icyo bigomba kubamarira
banabone n'agaciro umushinga washyizemo kugira ngo bazabashe koko kuvuga bati ibikorwa twakoze birahenze noneho tubibungabunge tubibyaze umusaruro ejo batazanyura ahangaha bagasanga umushinga warashoje ariko twe nta kintu kitumariye. Ikintu cya mbere turabasaba ubufatanye, kureba umunsi ku munsi, kumva neza inama bagirwa n'abatekinisiye n'abakozi b'umushinga muri rusange, noneho ku mpera ku musozo w'umushinga twese tuzishimire umusaruro n'inyungu bizaba bimaze kuduha. Gutanga naje kwibaza niko mu bintu by'ubutaka hari aho usanga umuturage ashobora kuvuga ati ni byiza ibyo munzaniye ariko ubutaka bwanjye ntibubikeneye, ngendeye kubukoresha ibyo nshaka ku rundi ruhande kandi wenda mwakwiye kuba muhuza uwo muturage n'abandi bagenzi be. Izi kesi zaba zarigeze ziboneka, niba zarabonetse se mwaganiriye mute n'umuturage kugira ngo abashe nawe kuva muri iyo myumvire? Hari aho byagiye bigaragara tugitangira ukabona umwe cyangwa babiri ntabwo babasha kumva vuba akamaro k'ibyo kuhakorerwa ku butaka bwe ku buryo yabutanga, ariko ntabwo umushinga uriho kugira ngo uremerere abaturage, ahubwo turimo kugira ngo twese dufatanye mu mfatanyabikorwa. Umushinga wazanye ibikorwa ariko ntabwo wabikora udafite aho bikorera. Umufatanyabikorwa rero niyo mpamvu tubita n'abafatanyabikorwa, tubaganiriza abatabyumvise ku ikubitiro, dukorana n'inzego z'ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi n'imirenge iwugize, noneho tukabasha kumvisha wa mufatanyabikorwa wacu, wa muhinzi wacu akamaro kabyo. Nyuma y'igihe gitoya rwose usanga barimo, kuko ubu ngubu usanga henshi batakigorana. Mbere byari biriho ariko uko ibikorwa bigenda byivugira ubu ngubu noneho ahubwo benshi baba bifuza ko batanga ubutaka bwabo kugira ngo butunganywe. Nigeze kugikomozaho ko umushinga wa Green Gicumbi ushyira amafaranga menshi ku buryo ayo mafaranga atari umuntu wese wabasha kuyabona kugira ngo abashe gutunganya ashyiremo ibyo bikorwa tubona bigomba kugenda guhangana n'imihindagurikire y'ikirere. Ngeze kuba mbere y'uko umushinga ujya kubaho mwabanje kureba nyine uburyo ki kariya karere ka Gicumbi kari gafite ibibazo bitandukanye mu bigendanye n'imihindagurikire y'ikirere. Ese kuri ubu ngubu muri raporo mugira cyangwa se mu byo muhabwa nta bindi bice mwaba mubona noneho binugarijwe cyane ku buryo akanya mushobora kutubwira muti ahangaha niho tubona hazakurikiraho bityo wenda n'uwatuye nogewe n'ikiganiro urimo uvuga uti ndumva uwo mushinga ari mwiza, se twebwe iwacu wazatugeraho ryari? Haba hari gahunda zo gukomeza kwagura no mu bindi bice niba bihari ni hehe muri minsi muri kureba cyane? Nibyo koko, nibyo bitewe n'imiterere y'igihugu hari ahantu henshi ubona hari ibibazo cyangwa se hagirwaho ingaruka cyane n'imihindagurikire y'ikirere, ariko nk'uko twabikomojeho mbere, umushinga wo waje cyane cyane wibanda kuri kiriya gice kirimo icyogogo cy'umuvumba, uza ari nk'umushinga w'icyitegererezo, umushinga pilote, kugira ngo tubanze turebe ko ibyo bikorwa kuko icyo bizasiga gishobora no kuba cyajyanwa n'ahandi. Ahandi naho hagenda haba haragaragaye ko naho hafite ibibazo cyane cyane hibasirwa n'imihindagurikire y'ikirere, ahanini atari n'umushinga wa Green Gicumbi gusa ugiye kujya, ariko nka Fonerwa yongera gukora indi mishinga ishobora no kuzatuma naho ahantu hose hagerwaho. Si Green Gicumbi gusa izajyayo, ahubwo Green Gicumbi ifatwa nk'icyitegererezo, noneho ahubwo Fonerwa ikazabasha gushaka n'izo nkunga zo kugira ngo naho handi tubona mu gihugu naho bazabashe kugira ngo babungabunge imihindagurikire y'ikirere yo gukomeza kuhangiza nk'uko bigenda bigaragara. Abadukurikiye rero twababwira ko baduhamagara, telefoni za iyo yose bayitabe, kuri tekinike badufashe zakarayakira, ariko ubwo no kuba dukurikiye kuri radio wenda batumvise umurongo baduhamagaraho ni 0785832462. Iyo niyo nimero ushobora kuba rwose waduhamagaraho cyangwa se ukanitwandikiraho ku buryo bwa WhatsApp, hasigaye nawe ukaduha igitekerezo cyawe kuri mushinga wa Green Gicumbi bigendanye no kuri murawumva cyangwa se bigendanye n'ubundi n'amakuru uri kugenda uhabwa kuri uyu mushinga. Mwana Felix, mwatubwiye ko mu gutunganya cyangwa se mu gushyira mu bikorwa uyu mushinga abaturage nabo barimo. Mwana tubwiye ko banahembwa, banakuramo amafaranga, bakabona amafaranga, ari naho bazakura n'ubushobozi bwo kuba bazatunga za mbabura. Ese uruhare rw'abaturage rurangana iki? Urwo bafitemo muri butubwire uko rungana rurahagije kugira ngo umuturage abashe kumva neza kuzashyira mu bikorwa uyu mushinga igihe muzamutakirimo?
murakoze ku bijyanye no gutanga akazi ari nacyo mwari mugarutseho umushinga wa Green Gicumbi ntabwo tuvana umuturage muri Nyagatare cyangwa se muri Burera ngo aze gukora biriya bikorwa. Abaturage bo muri ya mirenge nibo duhereza akazi, nibo duha akazi. Ubu ngubu tumaze gutanga akazi kagera ku 17. Abantu 17 nibo tumaze guha akazi muri uyu mwaka n'amezi 8 tumaze. Ni ukuvuga ngo rero abaturage bagenda bumva akamaro k'umushinga kandi bakomeza no kugenda bareba kuko ishyamba twateye mu kwezi kwa 10 ku mwaka ushize, ubu ngubu igiti kiri muri metero 2. Ubundi umuturage arakubwira ngo kera twateraga ibiti bikagwingira. Ibyo rero ni bimwe bigaragariza umuturage akamaro ka Green Gicumbi ndetse n'uburyo bashobora gusigasira ibyagezweho. Ikindi buriya ngitangira nababwiye ko hagiye hagaragara abatarabyumvaga, ariko buriya kugira ngo umuturage yumve nuko nibura habaho ingendoshuri, kumwumvisha ariko ari n'ingendoshuri. Twarabafataga bamwe tugatemberana tukajya aho byakozwe neza nubwo wenda bitakozwe neza ku rugero rwa Green Gicumbi, ariko bakaza bafashe umwanzuro no kwihitiramo amoko y'ibiti nibo babyikorera. Babaza amoko y'ibiti n'undi asanzwe ari adapted aho ngaho, asanzwe yera aho ngaho, ugasanga rero mu by'ukuri bagenda babyumva. Kuvuga urwo ruhare rwabo rurimo rurahagije kugira ngo azabashe gusigarana wa mushinga bya bikorwa abashe kubikora nk'uko yabikoraga proje igihari. Uruhare rurahagije kuko sinzi niba naciye mu ijambo, sinzi niba muzana ingemu mukayimuha mutibikore cyangwa niba abatekinisiye banyu rero babikora wagahagarara areba. Sinzi niba wicyakora ari bya bindi byoroheje byo gucukura umwobo ariko ntamenye ingano niba hajyamo ifumbire yagiyemo, sibyo? Ntaba ari ubikora bya bindi biri tekinike, ntimumureke ngo abijyemo, wahubwo agakora bya bindi bisaba amaboko gusa. Oya, byose babigiramo uruhare, yaba ari kubaka pepiniere ubuhumbikiro, yaba ari uburyo bahumbika cyangwa se binaza, kugera ubwo bavanga itaka n'ifumbire, byose umuturage abigiramo uruhare. Gutera, gukurikirana. Icyo gihe rero tubagaragarije n'agaciro ko gusazura hegitari imwe kagera kuri miliyoni hafi na 200. Umuturage ashobora kwibonera ni amafaranga menshi aba agomba no kuba agomba gusigasira ibikorwa biba byarakozwe. Uruhare rw'umuturage nk'uko mwari mubajije mu by'ukuri rurahagije kuko byose arabikurikirana. Tekereza ko na nyuma y'umushinga bazajya babyikorera. Ikindi nuko buriya dushyira n'imbaraga mu guhugura, hari imirimo ikorwa n'abadamu n'urubyiruko cyane cyane muri pepiniere. Ibyo rero dushyiramo imbaraga kubahugura. Hari amatsinda y'urubyiruko tumaze gushyiraho mu mirenge itandukanye. Turifuza ko buri murenge uzaba ufite itsinda rikora ubuhumbikiro cyangwa se pepiniere, uburyo n'uzaba akeneye zangemwe azajya zisanga aho ngaho mu murenge atarinze ategereza ko Green Gicumbi igomba kuza gushyiraho ubuhumbikiro. Nicyo kimwe no muri biriya bihingwa bihangana n'imihindagurikire y'ikirere cyane, kuko ubushobozi umushinga washyiramo, yaba ari ibyo bikorwa byose wakoreye, cyane icyo dusubira inyuma tugakora ni ukubaka ubushobozi buzatuma basigara babasha gufata neza gusigasira ibikorwa bakorewe. Turavuga uko dukora imirimo ya buri munsi ni nako bijyana n'amahugurwa, kubakira ubumenyi. Ikindi cya kabiri no kuberekana naho ishusho nziza kugira ngo bya bintu batangire kubyaza umusaruro, ahubwo binjize bitangire kubyara umusaruro, ya mafaranga azavamo ari nazabafasha noneho no gukomeza kwita kuri bya bikorwa bakorewe. Tuvuge nk'urugero, uyu munsi niba turimo tubigisha guhinga kawa, kera mwe muzi ko kawa yarahingwaga ariko ntubashe kuba washyiramo ikindi gihingwa hagati aho ngaho. Uyu munsi rero turabereka buryo ki ushobora guhinga kawa yawe ariko ukayivangamo n'indi myaka ishobora kugufasha gutunga urugo rwawe, ariko noneho ukabasha no kubona umusaruro mwiza ushobora ku isoko. Turabereka uburyo ushobora kuyivangamo ibindi bihingwa nk'urutoki
rurayifasha muri kwa kuhanga n'imihindagurikire y'ikirere, ariko iya mibyari myiza y'ibitoki, za mboga ushobora kuvangana mu buhinzi bwawe bwa kawa, amoko y'imbuto ushobora kuvanga na kawa, noneho uwo musaruro uvuyemo ukawushora ku isoko ugakora amafaranga azagufasha no kujya gute no gukomeza bya bikorwa umushinga waguhaye. ngira ngo hanakomerezaho rero n'ubundi ku bigendanye n'ubutumwa, icyo musaba abaturage, ubutumwa mufite mu by'ukuri kuri uyu mushinga n'ubuhe ku bwanyu? Ubutumwa natanga umushinga wa Green Gicumbi ni uko waje kugira ngo ugire aho ukura umuturage ugire aho umugeza. Abaturage rero abafatanyabikorwa bacu turabashimira ko bamaze kubyumva, bamaze gufatanya natwe, ariko noneho ibikorwa biracyari byinshi, urugendo ruracyari rurerure. Nibaze dukomeze dufatanye, duhindure Gicumbi hahinduka ahantu koko noneho icyitegererezo, aho imihindagurikire y'ikirere izaba amateka mu myaka iri imbere. Murakoze, ngira ngo twagana no kuri Bwana Felix, ari ubutumwa mufite wenda muri buzana n'ubundi muri mwe mu nshingano zanyu? Murakoze, reka mbanze mbashimire ubuyobozi bw'Isango Star kuba mwaduhaye uyu mwanya kugira ngo tuganire n'abadukurikiraga ku bijyanye n'umushinga Green Gicumbi, ibyo tumaze kugeraho. Turashimira kandi abafatanyabikorwa harimo akarere ka Gicumbi, ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi budahwema kudufasha mu gushyira mu bikorwa umushinga wa Green Gicumbi. Turashimira imirenge, abaturage bose muri rusange dufatanya mu gushyira uyu mushinga mu bikorwa, kandi dusaba abaturage ko badufasha gusigasira kubungabunga ibyo tumaze kugeraho, kandi tunabasaba gukomeza gufatanya kugira ngo tubashe kugera ku ntego z'umushinga. Murakoze. Murakoze cyane, ngira ngo iriya twashimira cyane, twashimira cyane by'umwihariko kubonerwa muri mushinga, muri gahunda y'umushinga Gicumbi. N'umushinga byaba byiza habayeho we unagutse ukaba Green Rwanda bikagera hose bikava Gicumbi bikazenguruka igihugu cyose, kuko gusa birimo amamiliyari menshi. Birumvikana ko bisaba agatubutse, ariko ukurikije uko bisobanuwe ni umushinga mwiza. Gusa nanone burya ikintu gikozwe hamwe biba bishoboka ko n'abandi bakigiraho. Ese mbere yuko tubakora hari uburyo buhari bwo kuba abahandi abanyarwanda bo mu bindi bice cyangwa se n'uturere n'abayobozi bagira uruhare, cyangwa se mwakorana nabo uko fonera gukora mu gihugu hose, bakajya baza kureba aho ngaho uko bimeze muri utwo turere tuzakorerwamo umushinga, n'utundi tuzagenda dukurikiraho, ariko mu gihe bitaragera mu gihugu hose? Cyane birashoboka, kuko amarembo arafunguye, ni karibu ku bikorwa byiza tumaze gukora. N'ubu ngira ngo byaranatangiye, harimo abimo kuza kubireba kugira ngo nabo babe bajya bamenya uko bategura umushinga nk'uriya uhangana n'imihindagurikire y'ikirere. Saba abaturage gusa cyangwa se utundi turere gusa, ahubwo hariho noneho n'inzobere zirimo ziraza kwigira kuri Green Gicumbi. Ikindi nuko twabivuze dufite ibice bine, ari igice cya kane cy'ingenzi cyane cy'isakazamakuru cyangwa se isakazabumenyi, technology or knowledge transfer. Icyo ngicyo turateganya ko ibyo tuzaba twagezeho, cyane cyane ko umushinga wa Green Gicumbi ari umushinga pilote, duteganya ko uzagera no mu tundi turere. Tuzagerageza ku buryo amakuru meza ibyo twagezeho bigera ku bandi bafatanyabikorwa cyangwa se utundi turere, kugira ngo babyigireho byabafasha kuba bakora ibintu nk'ibyo Green Gicumbi irimo gukora. Cyane rwose ni byiza cyane, ni byiza cyane. Mwakoze Bwana Prosper, mwakoze Bwana Felix. Mwakoze rero namwe mwese twabanye, ubwo twizere ko mwaryohewe kandi mwabashije kumva byinshi kuri umushinga wa Green Gicumbi. Hasigaye twebwe tubifuriza gukomeza kugira umunsi mwiza cyane ku kiganiro biravugwa hari akagaruka. Dushimire cyane MTN Rwanda nk'umufatanyabikorwa, abasigaye umuterankunga mukuru w'ikiganiro, ndetse asigaye ubwo twebwe biravugwa nyine birumvikana nakagaruka ku munsi w'ejo. Cedric na Elia tuzasubire ku munsi w'ejo mu gitondo ku isaha 1 kugera ku isaha 2:30. Mugire umunsi mwiza, mukomeze kunogerwa na gahunda z'ibiganiro bya radio ndetse na televiziyo Isango Star. Biravugwa
nibyo biravugwa ariko se byose tubifate nk'ukuri. Ijambo ni iryanyu, nimwinigure musobanuze musesengure ariko mudasesereza. imbuto ni amafaranga 350 ku kiro kimwe. Tuvuge n'ibyiza bibera abandi urugero, n'ibibazo tubyature dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyi umwe wo kwishakamo ibisubizo. tekinika ni inzira y'ubusambo, ni n'inzira y'ubusambo, nta gaciro nzi mu busambo. Biravugwa.